njye n'ubundi nta bintu byinshi nabivugaho kuko ntabwo nzi wabivuze mazima izi gukora imyitozo hano na tashi ni mugoroba ngo asambuye nibwo nabyumvishe ariko ntabwo byigeze binganga ko nzi ko nta kibazo mfite na ekipa mfite ubundi nazi naje gukora imyitozo nta kibazo na kimwe gihari ntibaza ko uwo muntu sinzi icyo ashaka ariko njyewe ngomba gukora akazi kanyu ibindi ntabwo bibabindeho navuga urabizi sinzi wenda bareye icyo baba bashaka ariko ngewe ntacyari umukinywaperi nta bintu byinshi nta muntu turavuganaho muri siporo ni ibihani abantu bavuga byawo umuntu atazi ariko ngende umukinywaperi ntacyafite n’amasezerano ararangira ntibaza ko nta bintu byinshi navuga ni amakipe bintu navugana yuko shampiyona iracyahari hari icya ere turu ni mace nyinshi ntibaza ko wenda wawe nka mu mace arindwi umuntu azatangiye kuvugana gusa nyine umuntu aba afite amakipe bavugana ariko atarayeho umurwa ntibaza ko ape niyo kipe umuntu wese wo gukina mu rwanda aba yifuza kujyamo ntibaza ko kuri ngewe ubu ndashaka gusohoka ntago numva nakomeza gukina mu rwanda intego yanjye ndashaka gusohoka icyo ari nzu cyo ntago ndimana gusa nyagasa namfasha mfasha yiseze irangiye nange nagerageza nkajya kureba ukuntu hanze biba bimeze kuko seve ndayifite yasohori ahantu mbugana n'amakipe yo hanze ariko ntabwo nyine nabivugaho byinshi kuko ntabwo biracamo wenda biciyemo umuntu abivuga icyo navuga ntago nta kintu byinshi nabivugaho ibyongibyo kubera ko umukinnyi ndangije mace dufite nk'icyumweru ntibaza ko nta kintu yabitwaye ntabwo ari umukinnyi ntabwo ari ngenge nyine ntibaza ko mwahuye yasohotse ni ibintu biba bisanzwe ariko dufite mace twakinnye ku gatandatu dufite marce ku gatatu ntibaza ko nta n'ibwanye nzi ukora akazi kanya sinasohoka ariko dufite marce ku gatandatu y’ikindi marce twakenyeye ku gatandatu ntibaza ko nta kibazo bitwaye gusohoka